Mwaramutse neza mwese mwahise mukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha mwagiye kubagezaho amakuru. Aya makuru yacu akaba agiye no guca ku mbuga nkoranyambaga za BTN TV ni Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda. Reka tuyahere mu gihugu cya Mozambique, aho umuyobozi mushya w'ingabo z'u Rwanda ziri muri Mozambique Major General Eugene Nkubito yakiriwe na Minisitiri w'ingabo z'icyo gihugu Major General Christovao Chume. Major General Eugene Nkubito waruherekejwe n'uwo asimbuye Major General Innocent Kabandana bakiriwe na Minisitiri Christovao Chume ku munsi w'ejo kuwa kabiri bagirana ibiganiro byabereye ku cyicaro gikuru cy'ingabo za Mozambique mu murwa mukuru Maputo. Uko tubikesha urubuga rwa Minisiteri y'ingabo z'u Rwanda, ibiganiro byabo byibanze ku bikorwa bikomeje ngo byo kurwanya iterabwoba mu ntara ya Cabo Delgado. Major General Christovao Chume yashimye ibimaze gukorwa n'ingabo z'umutekano z'u Rwanda ku bufatanye n'iza Mozambique mu kurwanya iterabwoba muri Cabo Delgado. Abayobozi b'ingabo z'u Rwanda muri Mozambique yaba Major General Eugene Nkubito na Major General Innocent Kabandana banaganiriye n'umugaba mukuru w'ingabo za Mozambique Admiral Joaquim Mangrase, umuyobozi mukuru wa polisi ya Mozambique Bernardino Rafael ndetse na Bernardo Didimba ushinzwe urwego rw'ubutasi. Ku itariki ya 16 Kanama uyu mwaka nibwo Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba w'umukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF azamuye mu ntera Brigadier General Nkubito Eugene amuha ipeti rya Major General. Major General Nkubito Eugene yarasanzwe hari umuyobozi w'ingabo mu ntara y'Iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Makuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba, aho umuturage witwa Nyirabavandimwe Vestine utuye mu karere ka Nyagatare ni mu murenge wa Nyagatare mu kagari ka Kamagiri mu mudugudu wa Kamagiri avuga ko umugabo witwa Hasabwe Imfura Emmanuel ngo yataye urugo ndetse ngo akaba akomeje gusahura imitungo agatabaza inzego zitandukanye kumufasha ngo akaba yasubizwa imitungo ye. Ni mu gihe uyu mugabo we ngo ashimangira ko atigeze ngo hasezerana ngo nta sezerano bafitanye n'uyu mugore kandi ko batandukanye. Ubuyobozi bukaba bwemeza ko ngo aba bombi basanzwe bafitanye ikibazo cy'amakimbirane ariko ko ngo bafashe icyemezo cyo kubaha gatanya. Mu ijambo na Umuyange Jean Baptiste. Vestine ashinze umugabo we witwa Hasabwe Imfura bashakanye guta urugo akajya mu bandi bagore ndetse ngo akanasahura imwe mu mitungo yagatunze urugo akayibashyira, dore ko ngo aherutse no kumutangariza ko inza arimo yenda kuyimusohoramo ibyo wakomeje gufata nk'akarengane. Ngewe nitwa Nyirabavandimwe Vestine ntuye mu kagari ka Kamagiri mu mudugudu wa Kamagiri mu murenge wa Nyagatare akarere ka Nyagatare. Ngewe nashakanye n'umugabo witwa Hasabwe Imfura Emmanuel. Usezerana ivangamutungo risesuye ku murenge wa Nyagatare. Birangiye tumaranye imyaka 4 n'igice hafi aho umugabo atangira kujya ajya mu nshoreke. Ngewe najya guhamagara umukuru w'umudugudu ntingunure ibyo umugabo ari gukora akambwira ngo ni ibikise none mama Jose. Nkabwira nti ngo nuje kureba umugabo wanjye aryamanye n'undi mugore. Tibaryamye he ntibaryamanye mu nzu ntingunuje kureba. Umukuru w'umudugudu akambwira ngo bareke bakundanye. Guhera ubwo ngubwo umugabo yatangiye kujya nyirukana bigera igihe anyimura anyimurira hano muri iyi nzu iyi ngiye muri kureba hano. Amaze kuyinyimuriramo ambwira yuko tuje kubana muri iyi ngingo tukava muri iriya nzu kubera yuko iriya yari yarayinshakiyemo ari ya nyakwigendera witabye Imana ari nawe wabyaye abo bana nyine abo bahungu bantabaye bakankiza umugabo agiye kunkubita ifuni. Nyuma yaho yadukira ubutaka tangira kubugurisha murarebe byahera agapfiriye ku muhanda kazamuka bikagera kuri umuhanda wa ruguru hose yarahagurishije. Ubu ngubu simfite naho nzakubita isuka imwe ntahahari. None ejo bundi kuwa kabiri mu nteko yaravuze ngo uyu mugore Nyirabavandimwe Vestine sinkimushaka mu butaka bwanjye sinkimushakamo nagende ngende gushaka inzu yanjye kugira ngo nyigurishe karengane rero mfite ndagira ngo mundenganure munsabire ubuvugizi. Aba ni bamwe mu baturanyi babo badutangarije ko amakimbirane yabo amaze igihe kandi ngo atoroshye. Sanga uyu nguyu bamufashe mu izosi ndakiranura amaze gukiranura yiruka aho ngira hari iwanjye mu nzu. Ikibazo cyo kirahari gikomeye cyane kuko saa ku isaha ubwo bigeze kumukubitira hano hepfo mu murima sinari impari nari nagiye
kandi nk'umuntu duturanye vuga ngo mbona ari ihohoterwa kuko akorerwa rero uyu mubyeyi icyo mbiziho nuko hari giye bigeze kumukubita barangije ribira n'abakurikiranira bafunga bukeye Vestine ashinze umugabo sinapakaye ashimukomba gucyo ubwamara mezi nkaga nkabiri arahi wanje bigeze ho ndagurinda no rero ngo nayi kwafishunga naho akatwe ubonye tugafashanye ubwo rero ndavuga nti rero abo natugu tudasezeranye ariko abonye tugiye gusezera cyane nagiye kubona ngo nahaje umugabo we arahi n'abana batatu aravuga ati ngore rero yarambimukiye amaze kuvimukira turabura na turagana ariko noneho mu kagari kawe yabisabye nawe ko ashaka kudutandukana batwandikira urwandiko mu kagari ko dusaba dushaka ubutane twese twabyemezijweho ubwo nibyo natwaye rero aratsinga ubutane batwemera mu rw'ibanze urwisumbuye naho nuko baduha ubutane bwa burundu bwose umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamagiri ahamya aya makuru y'uko aba bombi bamaze guhabwa agatanya ndetse ngo icyo bakora nk'inzego z'ubuyobozi akaba ari ukubarinda amakimbirane naho ibindi bakaba barabihariye inkiko ni urugaga rusanzwe nyuma amakimbirane bagiriwe inama rero yo kusaba agatanya kugira ngo babatandukanye buri wese ahabwe iby'amateka amwemerera hanyuma rero babonye agatanya Gatanya yarabonetse ku rukiko rwisumbuye rwa Nyagatare bo twabihariye inkiko kuri twe icyo tubafasha ni ukureba niba n'amakimbirane yandi ashobora kuba hagati yabo arimo imirwano ndetse n'ibindi ariko ibindi byo ni iby'inkiko kuko biri mu nkiko bamwe mu baturage batuye muri aka gace basaba inzego z'ubuyobozi zitandukanye kuba zagira icyo zikora zigakumira icyaha kuko ngo aba bombi hashobora kuzavamo umwe ukomeretse undi biturutse kuri aya makimbirane ndetse n'ubushyamirane bakunze kugirana Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe Komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture Kubwa neza muri comfort intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhuru noze mu buryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimira ubusirimu nimunaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture ni harasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo urabona nk'izi garderobe Utu tubati za cuisinieri, imashini zimesa n'ibindi byinshi original Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya Imikino y'Iburayi igeze aharyoshye Bega amacenga ya Messi na Neymar mu Faransa Bega ibitego bya Benzema muri Espagne ndetse na Sadio Mane mu Budage Ha! Bega imono zitangaje muri Premier League nk'iya Haaland na Nunez Bega uburyohe bwa Serie A Ha! Ya gucikwa n'imikino no kunyagwa zigahera pe! Ntukikwe kuko ibi byose ubisanga ku mashini ya Canal Plus Sport ubu kuva tariki ya 19 kugeza ku ya 31 Kanama gura decoderi ya Canal Plus ku bihumbi bitanu gusa maze tukukorera installation ku yandi ibihumbi bitanu gusa gana iduka rya Canal Plus cyangwa umucuruzi wemewe udacikanwa n'iyi promosiyo ku bindi bisobanuro hamagara kuri 2200 Urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isharamye ukuntu bambitse ibigo noneho byo birarenze we ni muri Keza Shop duhamagare kuri 0788 63 39 33 duhindura imodoka tukaziha ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kits body parts na interior design biva muri Japan na Dubai duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo amatara ama parashoke ama huse ama radio ama jante ama pine ama tapi imireko marche pied byose tubyambike kinyabiziga cyawe
dusanga udukorera mu gatsata ujya kuzamuka mu kerekezo ahari station ya essence kuri pompe ya petrole uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop duhamagare kuri 0788 63 39 33. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo Rwanda rwahisemo. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Discipline, hard work, and knowledge. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15. Eka dukomeze n'andi makuru twabateguriye nyuma yaho yitabye Imana ku itariki ya 17 nkuru ku kwezi y'umuhanzi Ivan Buravan. Ku munsi w'ejo ku mugoroba niho habayeho igikorwa cyo kumusiziraho bwa nyuma, n'igikorwa cyitabiriwe n'abantu benshi bavuga byinshi kuri uyu muhanzi. Dukurikire inkuru irambuye na Iradukunda Jeremy. Tariki 17 nibwo umuhanzi Ivan Buravan yaje kwitaba Imana nyuma yaho yararwaye indwara ya kanseri akivuriza mu Rwanda bikanga, bakamwohereza kujya kwivuriza muri Kenya naho bikananirana, akava muri Kenya akajya kwivuza mu Buhinde ariko naho bikarangira uyu muhanzi yitabye Imana. Iki cyamamare cyari gikunzwe na benshi mu Rwanda haba mu bato ndetse n'abakuru. Uyu munsi tariki 26 nibwo yari gusezerwaho bwa nyuma ahazwi nka Kanjigari, aho uyu muhango wo kumusezera wari gutangira ku isaha ya saa 11 gusa zaje kugera abantu bakubise buzuye, ngo cyane ko hari hateganyijwe ko abantu bari kuza kumusezera ari abantu 2000 gusa, nk'uko byagaragaraga hari nk'abantu basaga 5000 birenga. Ibi byatumye kwinjira ahangaha bari gusezerera Ivan Buravan biza kuba ingorabahizi. Kugera ku isaha ya saa moya hari ibihumbi n'ibihumbi byari bikiri hanze, ndetse bamwe bakanafata umwanzuro wo kwisubirira aho baturutse. Gusa abafana ba Buravan bo batangaje ko agiye nk'intwari, ngo ndetse hari n'isomo abasigiye, ndetse no kuba abantu baje kumusezera ari benshi ni bimwe byagaragaje urukundo yari afitiwe n'abanyarwanda muri rusange. Icyo nashatse kuvuga, Buravan tuziranye guhera 2015, njye wamushakiraga kumutegurira ibijyanye n'imyambarire. Njyewe icyo nari mufashije nuko kubigendanye no kwambara no kuba namutegura sena kuri sena, kwa kundi ugiye ufata video kumufasha ukuntu umuntu yitwara kuri video. Rero yari inshuti yanjye cyane, navuze ati nanjye reka nze nifatikanye nk'abanyarwanda, kuko yari n'umuvandimwe wanjye, kuko burya uyu muntu mpura mu bintu byinshi aba ari n'umuvandimwe wawe. Njyewe reka nkubwire, sibyo? Yansanze ahantu musa mbyibuka arambwira ngo mayamodo, yambwiye ijambo riri mu Cyongereza avuga ngo I cannot move. Ariko icyo cyashatse kuvuga ni uko yashatse kuvuga yuko ugomba kutanyeganyega, kuko nigeze numva bavuga ko ari abantu 2000 bakenewe mu iratente ya Kanjigari. Twagerageje kwinjira tunyuze hariya muri kaminuza ko njye nabo niga, baratubaza ati dufite ziriya rezibiyani, usanga nazo dufite tuzi hano kuri main interest tugira ngo bari buziduhe turazibura. So kuba hari abantu benshi bigaragaza ko Buravan yarakunzwe, kandi uruhande rumwe bagomba kuba bari hano hanze kuba bitakunze ko binjira, nyine ni uko ubwo ahantu habaye hatoya kuko Buravan yarakunzwe pe. Arakunzwe cyane kugeza n'ubu ngubu, nubwo atuvuyemo ariko aracyaturimo, turabifata yuko atuvuyemo aracyaturimo, kuko ntago kuba twamukunze akiriho ntago byatuma tudakomeza ngo tumukunde. Buravan kuva umunsi bavuze ko yitabye Imana ntago n'ubu mba numva ntarabyakira, cyakoze uyu munsi ndumva nabyemeye ko yatashye. Ariko Buravan
navuga ngo ishusha asize mu bantu ubwiyoroshye yagiraga bwatumaga asabana n'umwana asabana n'umukuru basabana umuntu wese ushobora kuba yaragize amahirwe yo guhura na Bravani aza gukoresha igitaramo rimwe ndabimubwira gusa live namubwira Bravani namukwiye ikintu nishimiye nuko nyine yagiye nzi ko hari umunsi namubwiye ko namukunda ikindi Bravani atashye kare Bravani atashye nyine ntago yigeze agira igihe basi cyo kuvuga ngo ararwaye ngufashe igihe cyo ku bibaho mu kwihangana nyine agiye vuba agiye vuba ntago byari yaba umuntu afite ubushobozi bwo kuvuga ngo mana mwongeze indi minsi basaze arebera uno rukundo afite yari bari bafite hariho n'umuntu utarabashije kubimubwira BTN TV yavuye aha ka Kigali ahasaga saa mbiri n'ubundi abantu kwinjira byabaye ingorabahizi gusa biteganyijwe ko ku munsi w'ejo tariki 24 aribwo azashyingurwa mu cyubahiro Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Rakuzi Jeremy Iradukunda muhanzi Ivan Buravan akomeza aruhukira mu mahoro reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye aho umubyeyi witwa Edite Nikuze utuye mu karere ka Rubavu akomeje gushinja umukozi w'akarere ka Rubavu kumuhutira ngo aho yubaka mu butaka bwe yamuregeraho inzego zitandukanye ngo ntihagire icyo zibikuraho kuri ubu uyu muturage akabavuga ko akomeje gusiragira muri rambuye na Maisha Patrick yitwa Edite Nikuze utuye mu karere ka Rubavu umurenge wa Nyakiriba akagari ka Gikombe umudugudu wa Gitarimwa uyu mubyeyi avuga ko amazi iminsi ahohoterwa n'umukozi wa karere ka Rubavu ushinzwe imari mu murenge wa Cyanzarwe akaba yaramutwaye ubutaka bwe ku ngufu yitwaje icyaricyo yavuga akamusuzugura nakarengane nagiriwe n'umukozi w'umurenge wa Cyanzarwe duturanye aho yaje akajya yubaka ahagaze ku rugo rwanjye kandi yubaka mu butaka bwanjye naguza amafaranga yemeza ko iki kibazo yakigejeje ku buyobozi bw'umudugudu akabusuzugura ajya ku kagari nabwo arabasuzugura bigera n'igihe hageze ku murenge ibibuko kuba nta muyobozi n'umwe amurenganuye abihuza n'uko uyu mukozi w'akarere yamubwiye ko ibyangombwa byo kubaka mu butaka bwe yabihawe n'ubuyobozi bw'akarere ni ukuvuga ngo byatangiye yubaka mu wanjye hamagara abayobozi b'umudugudu baramuhagarika bati gihe hari ikibazo hagarara kubaka aranga arakomeza avuga yuko yahawe icyangombwa n'akarere ka Rubavu kamuhereza uburenganzira bwo kubaka mu wanjye hanyuma bakora raporo banyohereza ku kagari kagari naho ndagenda abayobozi b'akagari nabo baraza barabireba basanga nagahuma munwa kubaka hejuru y'urugo rw'umuntu tutavuganye tutabiziranyeho nabo bakora raporo bayohereza ku murenge ariko kugeza uyu munsi umurenge ntago ndawubona ese ubundi hari ubutaka bwawe yatwaye yarabutwaye 80 cm inyuma y'urugo akarengane nyine gashingiye ko ni umukozi w'umurenge ntabwo nahaguruka ngo ngiye kurega ku karere kandi ntarutse urwego niba ari umukozi w'umurenge rero kujya ku murenge no kwisubiramo kubera ko n'ubundi akibitangira nahamagaye umuntu ushinzwe ubutaka mu murenge ntabwo yigeze aza kureba Nikuze asaba kurenganurwa kuko kenshi niyo bari kubaka bahagarara hejuru y'imbuga ye yabavuye gushakisha agasanga icyondo cyuzuye mu gipangu cye nifuza yuko njyewe bandenganura bakareba ibyo byangombwa baba baramuhaye ko barebamo bagasanga ko yandengereye hanyuma kandi ibyo kubakira hejuru y'urugo rwanjye bikaba ari ibintu bidashoboka ngira ngo namwe mwabibonye kugira ngo tumenye ukuri kwa kakarengane twahamagaye kuri telefone wiringiye Imana Juste ari uvuga kurenganya Edite Nikuze amwambura ubutaka bwe avuga ko baguze ari babiri buri wese ntiyamenye ibipimo bye uretse ko ngo bitabaje uwabagurishije akagaragaza ko yarengereye uyu mudamu bakaba barimo kubikemura ni mu gihe uyu mubyeyi wavuga ko kugeza uyu munsi iki kibazo kitarakemuka uwatugurishije rero yaraje abisubiramo ko tugura twaguze muri metero ziruva ku nzu ariko noneho yego naho undi waguze nyuma yanjye naho duteye metero zidusanga ziraza zikagera iwanjye yego tuti none ikibazo kiracyamuka gite yego twakoze ikimeze nk'ubwo
Twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba Nyirasenge yumva Monica uvugwaho kudakemura ikibazo cy'uyu muturage ntiyafata telefone tumwandikiye n'ubutumwa ntiyadusubiza cyo kimwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense nawe ntiyafataga telefone tumwandikira ubutumwa adusubiza ko ari mu nama aduhamagara ubwo twatunganyaga iyi nkuru yarataraduhamagara uku kurengera k'uyu mukozi w'akarere kwaturutse ku kuba we n'umuturanyi we baraguze ubutaka ku cyangombwa kimwe kitaragabanywa ni kuza akaba yaraguze inzu mu gihe jiste yubatse nyuma bigaragara ko bubatse nta cyangombwa kibemerera kubaka ni mu gihe abandi baturage bubatse babasenyera ngo bubatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko hakibazwa niba abakozi ba leta bo bemerewe kubaka badafite autorisation de bâtir bikayoberana. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda. Babyeyi mwituma abana banyu bicara mu rugo muri iki gihe cy'ibiruhuko kuko bakeneye kongera ubumenyi mu ndimi z'amahanga mubazane muri Action Driving Language School tubagure mu ndimi zose bavuge badategwa turabakira n'urugwiro bisange nk'abari muhira turabaha ibitabo by'imfashanyigisho tubaha amasomo y'ibanze ndetse n'ayisumbuyeho sindimi gusa turabafasha no kumenya gukoresha mudasobwa bazasubire ku ishuri bahiga abandi ibyo byose ni muri Action Driving Language School muradusanga mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shike cyangwa munsi ya feruje zo mu Giporoso ahazwi nka Sari Motor ndetse n'abimusanze muradusanga mu mujyi rwagati hafi ya gare ku bundi busobanuro waduhamagara kuri 0 7 8 76 26 26 8. Mu rwego rwo gukarishya ubumenyi bw'abana bacu Isedo Ruhamwe Kirezi yemeru Intwari TVET School babateguriye amasomo y'ubumenyingiro mu cyo bise TVET Time. Muri ayo masomo harimo Computer Application and Multimedia Production, Masonry, Tailoring, Hairdressing, Tourism, Food and Beverage Services, Culinary Art ndetse na Auto Transmission and Control System Technology. Ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kwa gatanu, kuva ku isaha ya saa tatu za mu gitondo kugera ku isaha ya saa yine kuri BTN TV. Naho kuri B+ TV ni kuva ku isaha ya saa sita z'amanywa kugera ku isaha ya saa saba z'amanywa. Babyeyi mushishikariza abana banyu gukurikira TVET Time. BTN TV na B+ TV zirahari ku bwanyu. Bantu mufite ibibazo by'amenyo bitandukanye namwe mwifuza kugira amenyo meza bihebuje mureke mbarangire Mowap umuti mwiza w'amenyo uzaguhindurira ubuzima. Koresha Mowap Beta Cavity Protection umuti mwiza w'amenyo uzayakesha agasumweru ugaseka neza cyane. Mowap Sensitive Pro uyu ukoreshwa n'umuntu ufite amenyo aribwa ndetse n'ishinyi murya. Wowe mubyeyi koresha Mowap Toothpaste ni nziza cyane ku bana. Mowap Freskira Activa yingi yituma ugira impumuro nziza mu kanwa. Hari kandi Mowap Carvao ikesha amenyo hanyuma ikanakuraho ibizinga ku menyo yawe. Ntabwo ari izo gusa kuko hari na Mowap Habo ituma amenyo yawe akomera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0 7 8 731 742. Now yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza nizihiga muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 60 ndege ububiko bw'amajiga 256 umuvuduko wa rame y'amajiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka Camon 17 Pro Spark 7 ku giciro cyo hasi cyane tubashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa
n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promotion yemuje aho ukora telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 23 25. Muri Yes Phone, umukiriya ni umwami. Twabateguriye mbibutsa ko aya makuru yacu kandi hakomeje no guca ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Umuturage witwa Nyirabanane Esperance ararangisha umwana yatoye ubwo yavaga mu modoka ya Nyacyonga yavaga Nyabugogo yerekeza Nyacyonga, aho uyu mwana havuga ko ngo afite ubumuga bwo kutavuga ndetse no kutumva. Agasaba ko waba hamuzi yamuhamagara kuri nimero mugiye kubona muri iyo nkuru. Inkuru irambuye nahera dukunda Jeremy. Uyu ni Nyirabanani Esperance avuga ko ubwo yarateze imodoka iva Nyabugogo ijya Nyacyonga kuri iki cyumweru ngo yari ari kumwe n'abandi babyeyi ndetse harimo n'umwana muturi hagati y'imyaka 5 ndetse n'imyaka 10 ubwo bageraga ha Nyacyonga ngo bose bavuye mu modoka, ariko ngo umwana akaza gusigaramo wenyine ngo yaje kumusohora mu modoka, ngo cyane ko uyu mwana yari afite ubumuga bwo kutavuga, ngo ariko ngo yavugisha umwana ngo nibabashe kumvikana ngo ahitamo kumusiga aho hasi, ngo asigabwiye abamotari ko nihagira umubyeyi uza kumubaririza ngo baza kumumuha, ngo kugeza ubwo ageze mu rugo ndetse akagaruka ngo agasanga uyu mwana ngo nta muntu ngo uramujyana, uyu mudamu agahitamo kumutwara iwe mu rugo. Ibi nibyo yatangarije BTN TV. Avuye Nyabugogo njya muri bisi nyine njyana mu rugo Nyacyonga, ngezeyo akana mbona gasigaye muri bisi, gasigayemo ngira ngo abamama bari hanze nibo ba mama wako, ndagasohora nk'abashyirira hanze, nk'abashyiriye hanze ndigendera nyine njya mu byanjye. Aho ngarukiye ngiye gutega moto mbona akana karacyajarajara aho ngaho, ngasigira abamotari nyine ngo baze ko kumva ko hari umubyeyi wakabaririza. Bigeza nka saa cyenda nta mubyeyi uraza kukabaza, ubwo umumotari nawe nagasigiye nawe agasigira umwajenti. Umwajenti nawe aho mpamagariye mbabajije amakuru barambwira bati rwose niba ufite uko ubigenza ngo utwara aka kana ujye kugaha icyo kurya karanashonje. Nuko akana nakajyanye rero ku cyumweru nka saa 11 njya kuri ribu kubibabwira kugira ngo nibura nkararane bazi ubuyobozi bubizi kari kambaye kostimu. Uyu mwana kandi ngo ufite ubumuga bwo kutavuga ngo yagerageje kumushakira ngo umuntu uzi ibirimi rw'amarenga ngo agerageza kumuvugisha, ariko ngo nabyo biranga. Eh, kandi gafite ubumuga bwo kutavuga byaranze byaranze, nashatse n'umuntu ukavugisha amarenga nawe ntabwo kabasha kumuvugisha ngo kavuga ukavuga. Uyu mubyeyi kandi akomeza avuga ko uwaba afite amakuru kuri uyu mwana ngo yamuhamagara kuri nomero ya telefone igendanwa 0783 7 4 5. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kwari kuvugwa hanze y'u Rwanda reka twere mu gihugu cya Kenya, aho muri iki gihugu mu ndege y'igihugu cya Kenya ni indege ya Kenya Airways hari umuntu wapfuye aguye muri iyi ndege. Umugenzi rero wapfiriye muri iyi ndege sosiyete ikora aho bwikorezi bwo mu kirere Kenya Airways yatangaje ko ari umugenzi wapfiriye mu ndege yayo yavaga i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yerekeza i Nairobi. Mu itangazo Kenya Airways yashyize hanze yavuze ko uyu mugenzi yarasanganywe uburwayi nyuma yo kubona agenda arushaho kumererwa nabi. Itsinda rya rishinzwe ubutabazi ryategetse indege guhindura icyerekezo ikagwa i Casablanca muri Maroc, ariko biba iby'ubusa kuko ngo uyu murwayi yahise yitaba Imana. Kenya Airways yatangaje ko insanganya yabaye ku munsi wo kuwa mbere ku itariki 22 Kanama ndetse ngo yihanganishije umuryango w'uyu mugenzi witabye Imana ngo n'abandi bari bari muri iyi ndege bashobora kuba
barahungabanyijwe n'urupfu rwa mugenzi wabo wapfuye ari muri iyo ndege. Naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirateganya gutangaza inkunga za gisirikare zingana na miliyari 3 z'amadolari y'Amerika kuri uyu munsi. Ngo ni inkunga igenewe igihugu cya Ukraine. Ni umunsi rero iki gihugu cya Ukraine kizizaho umunsi w'ubwigenge ndetse n'amezi 6 ashize gitewe n'u Burusiya. Itangazo rya White House riteganyijwe kuri wa 3 mu masaha akuze nk'uko byemejwe n'umuyobozi muri Amerika. Nyuma yaho Washington itanze umuburo ivuga ko u Burusiya buteganya kugaba ibitero ku bikorwa remezo bya gisivile n'ibya leta muri iyi minsi. Iyi nkunga cyangwa ya gisirikare izafasha Ukraine kubona izindi ntwaro, amasasu n'ibindi bikoresho gisirikare gikeneye nk'uko byatangajwe na Associated Press. Iyi niyo nkunga izabije ngo imwe nini cyane ya gisirikare yo guhabwa gisirikare cya Ukraine kizaba gihawe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'inkunga za miliyari zisaga 10 zimaze guha iki gihugu kuva intambara yatangira muri Gashyantare muri uyu mwaka, ubwo igihugu cy'u Rusiya cyatangizaga intambara ku gihugu cya Ukraine. Mu gihe kuri uyu munsi rero biteganyijwe ko igihugu cya Ukraine kiri bwizihize umunsi w'ubwigenge, gusa ngo ni umunsi batari bwizihize cyangwa se ngo bajye babe bakora ibirori bitewe n'uko nyine bakomeje intambara n'igihugu cy'u Rusiya. Dore ko hari benshi bavuga ko ngo u Burusiya buteganya kugaba ibitero ku bikorwa remezo bya gisivile n'ibya leta kuri uyu munsi. Igihugu cya Ukraine kizizaho umunsi w'ubwigenge ndetse hakaba ari umunsi hashize amezi 6 igihugu cy'u Burusiya kigabye intambara ku gihugu cya Ukraine. Dore ko ari intambara yatangiye ku itariki nk'iyi, ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka. Reka twitse mu kanya n'amakuru hari kuvugwa mu mikino. Umunsi wawe ukwiriye kugenda neza, ariko ntiwatoza umwana wawe ataguwe neza. Gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda, ahubwo ibyinshi bigenda nabi. Umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi. Ese wakora iki ngo ibyo bikemuke? Icya mbere ni amakuru aguha igisubizo wifuza. Icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za Baby Steps. Pampa ya Baby Steps iri hariye kuko ifite wetness and cater.